Umuhuza Business and Training Center. Bavandi, alhamdulillah, Imani ishimwe, urwego ikigo Umuhuza kimaze kugeraho. Mbikesha abafatanyabikorwa. Imana yaramfashije cyane bikomeye, Imana niwe umufatanyabikorwa wa mbere. Imana yaradufashije. Dufite abafatanyabikorwa bandi batandukanye, abacuruzi, abanyenganda, abantu bakora ibikorwa byabo ku giti cyabo, badufashije. BTN TV, B Plus, ndetse n'abandi mwese. Ariko by'umwihariko ba bantu bagannye mu kigo Umuhuza bagatera intambwe bakagera mu Muhuza. Nanjye sinzabibagirwa. Ngomba kubana namwe bega kwa bega. Uyu munsi tugeze ku rwego rushimishije. Uyu munsi urwego tugezeho ni urwego rushimishije cyane. Turimo kwigisha abantu gukora amasabune. Ferdinand araza kumfasha wenda mbereke umuvandimwe w'Ikayonza. Arimo arakora amasabune menshi, arimo arakora amasabune y'ubururu, amasabune y'umweru menshi yapana bya nivanwa ngimiti 5 ngimiti 10 20 reka da Ferdinand araza kuza kundebera arayafite no yamuhaye amfitiye amafoto y'abantu barimo gukora amasabune n'amavuta n'umuvandimwe umwe w'Ikayonza mu minsi ya vuba ndashaka kuzababwira company na nimero za telefone nkamubarangira neza ariko ari Ikayonza. Uyu ni ambasaderi w'ikigo Umuhuza mu gice cy'Iburasirazuba. Irubavu naho dufite yitwa Prosper. Haba mu mavuta, haba mu bintu bigendanye n'amarangi, haba no mu bintu bigendanye n'amasabune. Prosper arimo kubica bigacika hari imahoko. Abo ni abantu banyuze mu kigo Umuhuza Business and Training Center. Murebe hano ibintu bigendanye n'amasabune. Garuka gato. Aho ngaho twe turimo gupima, turimo kwerekana ukuntu abantu bakata amasabune. Ubona bagenda bakatakata amasabune. Amasabune kuyakora hari ubwoko, hari amaforomo menshi. Ugeze mu Muhuza turabikwereka kuva ku iforomo y'igiti y'ibihumbi 2700 cyangwa 8. Kuva ku iforomo y'igiti koze mu mba, kajya ku iforomo y'icyuma kugera no ku mashini. Ukoresha ubushobozi bwawe. Nababwiraga rero umuvandimwe wo hariya Ikayonza arimo arakora amavuta menshi, arimo arakora amasabune menshi, abantu b'Ikayonza barayakunze cyane ariko. Abantu b'Iburasirazuba ubisoko ryamaze kumubana ritoya. Ubwo isoko ryamubanye rinini, isoko ryamubanye rinini ku buryo kuri haza bikomeye cyane. Ntabwo ngo yabaye muto ugereranyije n'isoko afite. Aha ngaha twari turi hariya ku Kamonyi. Kukamonyi kumasuka naho turimo kuhigishiriza ibintu bigendanye n'amasabune. Ntimubibona se? Nimero zo mu Muhuza nta munsi tutazibaha, muhamagarizo nimero tubereke. Buriya urabona bira ibintu wari ubonye meze nk'amatafari ya rukarakara. Subira inyuma gato ya Ferdinand. Ibyo bintu wari ubonye mu kanya bimeze nk'amatafari ya rukarakara. Buriya zira ni isabune. Wayibonye hariya reba isabune. Dufata isabune, hari uburyo dukoresha mu kuzikata. N'ikoranabuhanga muvandimwe. Ubumenyi ni ingenzi, ngwino wige. Ngwino wige ugire ubumenyi. Hano turakora amasabune, tugakata amasabune mu buryo bwiza cyane. Niba rero ukeneye kwiga gukora amasabune, yaba ari yasabune y'ubururu, yaba ari yasabune y'umweru, yaba ari yasabune y'inusu, yaba ari isabune y'ikiro, kukamenye ku masuka turi kubyigisha, inyamirambo kuri 40 turi kubyigisha. Wabonye wa muvandimwe w'Iburasirazuba, uyu niwe rwose. Uyu muvandimwe yize mu Muhuza ari Ikayonza. Yafashe hasi hejuru arimo arakora amasabune. Abantu b'Iburasirazuba izi sabune nimuri kuzigura nimubizi. Kwiga gukora amasabune nimero niyo 0788 79 21 87. Naguhana nimero ya sekretere mu gihe wampamagaye ukambura cyangwa se umpamagaye simbashe kukwitaba. Hamagara sekretari kuri 0788 43 34 35. Ufite n'amafoto y'amavuta. Hari amavuta, hari amasabune, byose. Reba. Ariko muri kubibona. Mu kigo Umuhuza Business and Training Center. Ubumba nabanje kwinjira mu ruganda hakiri kare. Ariko aya mavuta ku isoko tayari, muraje muyabone ku isoko. Abantu b'Iburasirazuba muri mu nyungu.
kwiga gukora amavuta umuntu yize gukora amavuta nkaya kwiga gukora amasabune ntuzambwire ngo uzabaho ukennye kandi wabonye intangiriro y'ubuzima intangiriro y'ubuzima niyo iga haguruka shakisha ubuzima nimero ya sekretari ni 0788 twagiye 0788 79 muracyarebe amafoto agiye atandukanye ayo mafoto nayo umunyeshuri wize mu kigo umuhuza ari burasirazuba abakeneye ko twabahuza n'uyu muntu baduhamagare abakeneye ko tubahuza n'uyu muvandimwe muduhamagare reba amavuta hano aya ni amacupa y'amavuta yize mu muhuza hari abantu babahuze ngo mu muhuza ngo ubwo wakwiga ngo ukabikora ye uri muvandimwe ari burasirazuba Kayonza 0788 71 81 87 nimero yanjye nimero ya sekretari ni 0788 43 34 35 twagarutse hano muri studio bwana Ferdinand niba ukeneye kwiteza imbere iga imyuga itandukanye turimo kwigisha abantu bino bintu mubona hano patisserie na boulangerie bintu bya bakery turimo turabyigisha ku rwego rwo hejuru pastry and bakery turimo turabyigisha ibiva mu ifarini byose umugati isambusa irindazi twabazaniye ya furu ya rutura y'umuriro w'amashanyarazi nta hantu muzongera muzancikira he ya furu y'umuriro w'amashanyarazi mwa rutura yo muri burangeri iko pare Nyamirambo ku 40 kuri 40 mu muhuza yarahageze twakoresheje ifuru z'amakara twakoresheje za gaze zimwe za kwiziniyeri twazanye ifuru umuriro w'amashanyarazi elektrike muze mwige muhagere murebe ibintu biri kugenda bizamuka bishobora guhindura isura mu minsi ya vuba umuntu ushaka kubyiga banguka hakiri kare minerval itarazamuka tugiye gukora boulangerie ikomeye cyane mu kigo umuhuza ibikoresho twamaze gusetinga byamaze kuhagera imana ikomeze ihabwe icyubahiro yikomeje kudufasha turimo kwiga ibi bintu byose murimo kubona hano musome namwe mubyirebere gukora amasabune n'amavuta gukora kuvanga no gusiga amarangi ikintu cyitwa amarangi twagiye imbere gukora kuvanga no gusiga amarangi yaba imodoka yaba amarangi y'amazu yaba y'amazi yaba y'amavuta byose tugafasha n'abantu twigishije ubu hari uburyo turimo gukorana kugira ngo abize mu muhuza abatabashe gukora business batangire business yabo abatabashije kubikora twebwe turishyira hamwe twese dukore business tuyikoreye hamwe duhuze imbaraga n'umuhuzu babe hafi kugira ngo batajya kure niba mukeneye kwiga turimo kwigisha barista barista ni ugukora kofi ikawa ubwoko bunyuranye ibyayi n'amaji by'ubwoko butandukanye ni mu kigo umuhuza business and training center i Nyamirambo nimero zirahangaha